Baha ikaze mu kiganiro The Interview cyo kuri uyu munsi. Uyu munsi tugiye kuganira na Padiri Ubald Rugirangoga. Ni umupadiri muzi cyane muri Kiliziya Gatolika ku bikorwa bye bitandukanye birimo isengesho ryo gusabira abarwayi, ariko cyane nanone kuri gahunda iri muri paruwasi ya Mushaka, aho hari uburyo bwo gufasha abantu gukira ibikomere ariko nanone binyuze mu gusaba no gutanga imbabazi. Aherutse gushyira hanze igitabo, ni igitabo cyitwa Forgiveness Makes You Free. Ni nko kuvuga ngo imbabazi ziragukiza cyangwa se zirakubohora. Ibi byose tugiye kubiganiraho mu gihe mu Rwanda turi mu gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 25. Ese imbabazi kuzitanga no kuzisaba ni gute bishobora gutuma umuntu akira ibikomere n'iterambere ry'u Rwanda rikagerwaho? Turaganira ku bumwe n'ubwiyunge ndetse n'urwo rugendo rwose nuko yagiye agira ibyo bitekerezo mu rugendo rwe rw'ubupadiri amazemo imyaka igera kuri 35. Mbahaye ikaze. Murakoze cyane rero kutwakira no kwemera kuganira natwe. Yego. By'umwihariko mwatangira mwibwira abadukurikiye, ariko se Padiri Ubald benshi baramwumva baramuzi, ariko mu magambo make. Mu make nitwa Ubald Rugirangoga, nkaba ndi padiri wo muri diyoseze ya Cyangugu. Uyu mwaka wa 35 ndi padiri. Nkaba ndangiriza ubutumwa ahitwa ku ibanga ry'amahoro, nibwo butumwa mfite ubu ngubu. Nabaye igihe kirekire padiri mukuru wa paruwasi, ariko ubu ngubu noneho Musenyeri yanyemereye kurangiriza ubutumwa ahitwa ku ibanga ry'amahoro, aho mfashiriza abakirisitu baza baje kuhasengera, mbatega amatwi tukanasabira ibikomere byo ku mitima. Nubwo butumwa mfite ubundi nkakunda kugenda hirya no hino, nabwo nsabira abarwayi, kuko nabwo ni uburyo bwo kwamamaza ivanjiri. Gusabira abantu benshi bafata Yezu nk'igitekerezo, ntibamenye ko Yezu ari muzima. Nabwo ni ibintu ngenda nereka abantu ko Yezu ari muzima, ko ibyo tumusabye ahita abikora. Cyangwa hari n'ibindi bikorwa mugenda mugiramo uruhare, murandika ibitabo, usibye ibyo mutubwiye, ariko hari n'ibindi bitandukanye n'ubutumwa Musenyeri aba yabemereye. Ndi umuntu ukunda kugira icyo nakita initiative. Iyo mbonye ibibazo biri muri sosiyete, numva ngomba ko gushaka ukuntu nafasha abantu kubikemuka. Nk'ubwo ruvuze ku byerekeranye no kwandika, hari igitabo mperutse gusohora, Forgiveness Makes You Free. Kimwe na filime nayo, Forgiveness The Secret of Peace, nuko umuntu aba abona ibibazo biri muri sosiyete agashaka kubonera ibisubizo. Rero nka nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, nagerageje kwicara hamwe ndatekereza se umuntu yafasha abantu gute ngo bongere biyubake. Nuko rero nakoze nkiri padiri mukuru wa paruwasi ya Mushaka. Nuko twashakiye hamwe n'abakirisitu dusenga bakoresha imyiherero, kugira ngo turebe ukuntu twasohoka buri wese aho ikingiraniye. Nuko natangiye porogaramu yo gufasha abantu gutanga imbabazi no gusabana imbabazi, kugira ngo abantu bongere biyubake babe bazima. Amateka y'u Rwanda, amateka ya Jenoside yagiye akora kuri buri munyarwanda. Bamwe ugasanga ni naho akuye igitekerezo, ahereye wenda ku gikomere cye cyangwa kuri we uko yakize, agaheraho akifasha abandi, cyangwa se ku mateka. Haba hari umwihariko namwe ku mateka y'u Rwanda yabagizeho bigatuma koko mugira igitekerezo cyo gufashirizamo abandi? Ngeho aya mateka yo mu Rwanda ngezeho ingaruka kuva kera, kuko nkumuka mfite navuga ko mfite nk'imyaka 5 cyangwa 4 n'igice simbizi. Yose narakana nahumutse mbona
tujya kurara mu gihuru na mama tujyana mu gihuru, nkibaza impamvu turara mu gihuru ntarahumuka, ariko nkabona turajya kurara mu gihuru, imvura ikagwa, agaca amakoma, tutwikira turi abana. Ndabona data bamukubise, ubwo hari nko muri za 60 hari sinzi, ibyo bitaga niba ari ngo gukorera abatutsi, bamukubise, mama ari kumukanda. Ibyo byose naje kumenya impandaro yabyo ko baziraga ko ari abatutsi nyuma. Hanyuma noneho ubwo muri 63 data baramwica, bamuziza ibyo by'ubwoko nyine. Hanyuma muri 73 twari mu seminari ku Nyundo, baratwirukana bashaka kutwica. Ubwo tuva mu ishuri mpungire Burundi. Burundi rero niho nagiriye vocation, numvise umuhamagaro wo kuba padiri, simbitindaho. Gusa ngize umuhamagaro wo kuba padiri, numvise nashobora kuba padiri Burundi, bangenza abapadiri mu Rwanda. Kuko niba ndi Burundi ndi impunzi, nuko abanyarwanda badakundanye, nzigisha urukundo mu Rwanda. Kandi koko ndumva nabiharaniye. De paruwasi ya Nyamasheke aho natangiriye, mana ari ikintu cy'urwango kitambamo ngewe. Ibi byo ngo nironda koko, iyo umuntu agiriwe nabi ibintu ni bibiri: nawe umugizi wa nabi ushaka kwihorera, cyangwa se ugatsindisha ineza inabi. Ndumva rongera narahisemo kurwanisha ineza, ngo inabi abantu bagenda bangirira ntizajye inkurikirana. Ubwo rero muri 78 nibwo nagarutse mu Rwanda, njya muri Grand Seminaire mu Nyakibanda mu Bafuratiri, mba padiri muri 84. Nagarutse mu Rwanda. Ubwo nibwo nahise njya muri iyo paruwasi ya Nyamasheke, nanayitinzemo kuko jenoside niho yansanze ndi padiri mukuru. Umwaka umwe n'igice nari padiri wungirije Vikeri, none ubundi bapadiri mukuru. Ndumva naranahakomerekeye kuko nayituye ubusore bwanjye pe. Naho umusore numva ndi gukorera Imana, nishimye, numva bya binini imbere y'Imana ko nzigisha urukundo mu Rwanda. Nibyo nari ndimo, ngiye kubona mbona muri 90 ntabwo mfatwa mu byitso, ngasanga ndarenganye rwose, ugasanga ikintu cyose bagashakira ibibazo aho bitari. Ubwo noneho mfatwa mu byitso n'abandi benshi, ariko noneho mpita nsobanukirwa bari gufata abatutsi gusa, nabwo bari kubaziza icyo bari cyo. Ubwo noneho muri 94 naho rero abantu nyine urabona barashira, nanjye banyiruka nkaho n'imijugujugu. Niba ari umuntu wa Mana yanjye kuba narabayeho, ni Imana yabishatse. Ubwo noneho nyuma ya jenoside ndokotse, nahise naciye i Bukavu. Nari naratumiwe mu Bufaransa kujya kuvuga ko kwerekana ko Yesu ari muzima, ari umukiza. Noneho Abafaransa bamenye ko narokotse, bati turacyakeneye ubuhamya bwawe. Nuko nagiye hanze, kandi kuko nari naniwe. Numvaga naniwe igihe gito nyuma ya jenoside. Nyuma ya jenoside numvaga naniwe. Njya mbwira abantu nari meze nka komanda watsinzwe urugamba, nta energy, nta mbaraga nari mfite rwose, ku buryo naragiye ngeze mu Bufaransa ahitwa Palais Romonial, niho nagomba gutangira ubwo buhamya. Ndangije nkomeza ngira urude aho Bikira Mariya yabonekeye Bernadette, nari nkeneye gusenga, kandi kuko ngeze urude niho nakiriye. Ubu narajyaga ndarandira, numva ngo nibaza ngo kuki nabaye padiri. Kwigisha urukundo ugasarura jenoside ni cyari gikomere nari mfite pe. Sinzi ko nayo gushobora gukomeza kuba padiri ngo bingundire. Ariko ngeze urude niho nakiriye. Ubwo noneho numva imbaraga ziragarutse, niho nongeye gufatira icyemezo nti Yezu yababariye ku musaraba mu gihe yari gupfa kuka kanyuma, ati babarede kuko batazi icyo bakora.
ari naho yerekanye kwa kubabarira inshuro 77 igihe Petero amubazaga ngo nzajye mbabarira kangahe, sinageze kuri 7 uzageze kuri 77. Iyo 77 burya rero Yezu yayerekanye ku musaraba igihe yababariraga. Niho navuze rero nahise tubigenze gute, niba Yezu yaravuze ngo tubare inshuro 77 n'iki cyaha cya jenoside cyagirirwa imbabazi, niko kandi kuko kirakomeye, ariko kukibabarira ni kuko akundi kubabarira inshuro 77 Yezu yavuze. Ubwo nibwo natangiye gushakisha umuntu yabivamo ate akoresheje ikintu cyitwa kubabarira. Icyo gihe mu Bufaransa nabwo bahise bumva imbaraga, ariko wumva ko ugomba kubikorera mu Rwanda ugarutse. Nahise numva imbaraga, ndabanza ndaruhuka namaze amezi 6 ahitwa muri Autrichia, none ari mfite inshuti noneho ndetse bo bashaka ko ngumayo. Bavuga ati kuko nabwo nasabiraga abarwayi iyo ngiyo bishimye pe bari gukira, ndibuka bavuga ngo mwatanze ibitambo bihagije mu Rwanda, igumira aha ngaha nawe, ariko ndabana hoya nsubiye mu Rwanda niho hari ibibazo bikomere byabo, ibikomere byo ku mutima, reka nje kubafasha. Nagarutse rero mu kwezi kwa mbere muri 1995 nibwo ngarutse muri iki gihugu. Noneho ntangira nyine kuko imbaraga niyumvagamwo zo gutanga imbabazi, kubabarira byaranteranyaga n'abantu, ariko njyewe sinjya mvuga gutanga imbabazi gusa, mvuga gutanga imbabazi no gusaba imbabazi. Aho ni naho ikiganiro cyacu hari kiri buzingire cyane. Ugeze mu Rwanda mu 1995, imitima iracyoroshye, ibikomere biracyari bibisi, abantu rwose ntibarumva ibyabagwiririye ibyo ari byo. Wowe wumva ko ufite imbaraga ki, kumva ko ibyo uvuga abantu bari bubyumve bitewe n'iki? Icyatuma gushikama nuko umuntu aba ari ngende padiri, nkeneye gukiranura abantu n'Imana, sibyo? Ari abarokotse umujinya bafite urabateranya n'Imana, ari abakoze ibyaha, bakoze jenoside, ibiganza byabo byo birajejeta amaraso, bafitanye ibibazo n'Imana, kandi bose ni abana b'Imana. Ngewe numva nka padiri ngomba gukiranura abantu n'Imana. Mu Gifaransa byita le salut des âmes. Umuntu aba yarabaye padiri yashishikajwe cyane no gukiranura abantu n'Imana, abantu bazatunga ubugingo bw'ubuzima bw'iteka, kuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi pe. Iyo umuntu ari umukirisitu abyemera atyo, nyuma y'ubu buzima hari ubundi, hari uwapfuye aragenda bugeramo. Yezu yarapfuye, barabibonye yarapfuye. Ari nacyo gituma nka Tomasi intumwa avuga ati nintabona aho bamuti ku icumu ngo nshyiremo ikiganza, njire intoki zanjye aho bashinze imisumari, ngiye sinzemera, kuko yari yamubonye apfa. Hanyuma noneho Yezu azakongera kugaruka noneho na Tomasi ari ati Tomasi ngaho. Tomasi yaramubonye pe. Ni ukuvuga ko hari uwapfuye aragenda agera muri ubwo buzima, aragaruka abantu baramubona. Nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Naho rero bitashobora kunteranya, kandi abapfuye bagiye muri ubwo buzima, ahubwo ababishe bafite ingorane. Nanditse ko bazahura nabo bate, kandi bari bazi ko babishe nyamara bari mu bundi buzima. Ari nacyo kiduha nk'umuntu wapfushije ikintu kigukomeza no kuziti n'ubuzima bahinduye, mama tuzongera duhure, bene bacu tuzongera duhure pe. Nano akagerageza gufasha abantu kuzamuka aho hantu, kuko bose baba bakingiranye, kubafasha gutanga imbabazi no gasaba imbabazi. Igituma nge mbitwarira hamwe, nyuma y'icyaha cya jenoside buriya abantu bose barakingiranye. Ari uwarokotse jenoside afite ahantu akingiranye, ari uwakoze jenoside afite ahantu akingiranye, kandi uwakinze ntukingura. Ni ukuvuga ko abakoze jenoside bafite urufunguzo rwo gusaba imbabazi, bagakingurira abakorewe jenoside. Abakorewe jenoside bafite urufunguzo rwo gutanga imbabazi, bagakingurira bariya. Badahuye rero ntibikunda. Buri wese akomeje gukinga, buri wese akomeje gukinga, kandi iyo ukingiranye uri gusakuza ngo munkingurire. None baragukingirana ukemera, wowe urasakuza ati
yewe mumbwirire kanaka yankingiranye kandi yajyanye urufunguzo, yatagarutse ngo agukingure ntibikunda. Naho rero bose bakeneranye mu buryo bwo kubigisha, urabafasha baba bakeneranye. Mutangira nko kwigisha bwa mbere, iyo mitima mwabonaga ko yumva ibyo muvuga byari byoroheye abantu kubyakira? Kuko harimo abanditse ndi kwigisha ari i Remera, muri santarari ya Remera, nacyo nabaga ku bayezuwiti hariya kuri Centre Christus. Nakundaga rero kujya kwigisha aho ngaho, nari nahageze nka paruwasi kanjye. Ndibuka ko nigeze kwigisha nka ryari ubwo? muri 1995. Yego, ukigera mu Rwanda. Byari bigikomeye. Noneho ndigisha ku gutanga imbabazi, kuko nari nkurikije amasomo umuhanuzi Izayi yari nahereyaga ku by'izo umuhanuzi Izayi yashishikarizagamo abantu basaba guhinduka. Noneho nibwo nigisha gutanga imbabazi. Noneho nigije gutanga imbabazi, mvuga ko abarokotse bagomba kwishakamo imbaraga bagatanga imbabazi, ariko gusa n'Imana. Ndumva umuntu Kristo umwe se avuga ngo funga kinwa. Noneho mwikoraniro pe yarantutse, ariko noneho mpita numva ndanishimye, kuko niba yarantutse nuko ari yakurikiye, nuko yumvaga ndi kwigisha. Ibibyimba bigenda bituragurika cyangwa se ibisebe ndi kugenda mbitsira, none ati funga kimwe, adashaka kubyumva. Ariko nkibaza yaje gukora iki, kuki yari yaje. Byo byose iyo umuntu yigisha aravuga uti ntabyumvise, none biriya bigiriye kuko yarakomeretse, ariko buriya aragenda bitekerezaho, nyuma y'ukwezi, nyuma y'amezi 2 muzumvikana. Urumva hari abagutukaga, umuntu yaburaga mbega ukabyifatamo no kugucira urubanza. Bamwe bati aradukomeretsa, abandi hari abari kurengera, ugasanga nyine. Ariko iyo uri umuntu wigisha ibyo ntubyitaho. Icyo witaho ni uti jye nakoreye Imana, kandi Imana yo nduma ntacyo dupfa. Navuze ibyo navuze nibyo Yesu Kristo yari kubabwira. Nacyo cyatuma gushikama. Banukaga nkikomereza pe. Iyo uri umuntu wigisha, ntiwigisha ugira ngo ube dakoro n'abantu, uya uba uri dakoro n'Imana. Kandi koko umuntu wigisha nabi nubanza kureba abantu ngo barashaka iki, akigisha akurikije ibyo bashaka, akurikiza ugushaka kw'Imana. Uyu munsi hashize imyaka 25, ubwo muri butubwire nyuma y'icyo gihe uko byageze. Noneho uyu munsi abantu bakaba basaba imbabazi, abandi bazitanga. Ubwo munatugereranyirize uko ibikomere byari bimeze, noneho n'uyu munsi ubwo abantu bagenda babyumva, byagiye bigenda bite muri iyo myaka yose kuva muri 1995 ubu turi mu 2019? Ubwo nkweretse ko mbere hari ibikomere abantu bari bakomeretse, bamwe bashaka kwihorera, abandi nabo bari babita ibibisi, bavuga bati umugambi wacu ntiwagezweho neza. Ariko uko umuntu yagendaga yigisha, abantu bagendaga basobanukirwa. Ngewe maze kuba padiri mukuru w'iyo paruwasi nabayemo nyuma ya jenoside ya Mushaka, mpageze nararebye nti ngewe sinshobora kugumya nigisha abantu bari mu kinyoma. Abarokotse barakingiranye nk'uko nababwiye, kandi urufunguzo rubafungurira rufitwe n'ababishe. Ngombe mbafashe ababiciye, ngombe mbafashe barebe ukuntu bakegerana nabo biciye, babasaba imbabazi. Abandi nabo barakingiranye, kandi urufunguzo rubakingura rufitwe n'abarokotse igihe babwiye ngo tubahaye imbabazi. Rero nakundaga kwikoreshereza imyiherero rwose. Abana nabasomeraga misa ya saa moya ku cyumweru bakava mu nzira. None ntabakuru muze rwose tujye mu byacu, guhera ku myaka nka 18. Noneho nkabigisha
namara kubigisha habaga ari teme nateganyije nkabigisha, namara kubigisha ubundi nka mu masaa 8 nkabacamwa amatsinda, mu masaa 8 tukaza tumaze ibyavuye mu matsinda twamaze kubishyira hamwe tukareba tuti icyerekezo tubonye ni iki ngiki, muri paruwasi yacu tuzabaho dutya, nibyo mwemeje dufatikanije. Ngeze nyankunda gutekerereza abantu, ndareka tugatekerereza hamwe, ni nacyo gituma iyo bamaraga gufata ibyemezo ntibashobora kubibakuramo kandi ari ibintu twemeje. Ubwo nabanjije nabwo gufata abarokotse, ni ngaho muvuge ku bikomere byanyu, bari bonyine. Noneho cyane cyane bariya bakoze jenoside igihe bafungurwaga mu kivunge bavuga ngo abemeye ibyaha ngo babasohoke, bahise bahamuka, abakristo barahamuka, bamwe bazavuga ati turashize, za nterahamwe zose zigarutse mu bantu, baratwica neza kuko bashaka kuzimanganya ngo ibimenyetso byose. Noneho ndabona ariko ngiye bariya abantu naromoniye uburoko wagereza y'Icyangugu, bariya abantu najyaga mbasomera misa, simpamya ko nkurikije ukuntu nabigishaga bashishikariza ahubwo kwemera ibyaha no kubisabira imbabazi, ntabwo nabo ngabo banyumvise baje uretse gatoya nze turebe. Noneho nibwo nabahamagaraga barokotse jenoside, dufata ijambo ryo mu Paul Mutagatifu yandikiye Abanyaroma ngo ntukareke nabi kuganza ahubwo nabo yiganjije ineza. Iri jambo niryo tugiye kugenderaho uyu munsi. Ndabigisha ndangije mbaha ibibazo, ariko mbereka ko ineza igomba kuganza inabi kandi ko urufunguzo rwabo ari urwo gutanga imbabazi. Noneho kuko urumva babaga bafite ubwoba ngo abantu ntibashaka no kudusaba, ntiwoya nimwikoreshereze urufunguzo rwanyu rwo gutanga imbabazi, wowe ukingura. none mwumva ko mubagiriye impuhwe imbere y'Imana, mukumva ko mwiyemeje gutanga imbabazi kandi mukabagirira impuhwe, ni ukuri ko Imana ntacyo bazabatwara, muraba mubahinduye. Noneho maze kubigisha rero nibwo nabahaye ibibazo, nti ngaho muvuge ku bibi abiyitiriye ubwoko bw'Abahutu babakoreye. Barabivuga bavuga ububi bwabo, bavuga ukuntu batema abana babo nk'abicira insina, nta mpuhwe bagira, barababwira ntibi byose muvuze nzabisoma ku cyumweru, Abahutu babyumve nabo bamenye ubugome bwabo. Noneho nibwo kandi ubwo niko nabigenzeje, dore mwabantu mwe mufunguwe, dore uko babatekerereza, ngo mugiye kubica. Iyi paruwasi murongera muyimenemo amaraso umva bishoboka? Nyamara dore bo icyo batekereza, kuko naje kubaza ikindi kibazo, ntese muri abifuriza iki nabo bicwe se? Batoya da, twende dushaka kubica turabakirisitu. Nuko rero dore bucyo baravuze ngo ntibashobora kubica kuko ari abakirisitu. Nanditse muje kubica, muje kunyica abantu bashaka kubababarira. Icyo gihe rero noneho nibwo nibajije, reka noneho nabo nzabahamagare dukorane umwiherero. Ariko ubwo abakristo bose bari bumvise bati bariya abantu kuko turabagira dute, bose kuko barashobora kongera kwica abantu. Ubwo urumva bari batangiye gusakuza, bose bari kwiga ku iki kibazo. Ni ukuvuga ko mu kabari iyo batanze ibitekerezo babivuga hose, harimo ngo mu kabari hose bagenda bavuga ati ibintu turabigenza dute. Nabo ubwabo rero ubwo byabageragaho bati dore uko bari kubatekerezaho, nabo bumva ati niba ari uko badutekereza turabivamo dute. Ubwo nashatse kubakoresha umwiherero wabo, nabo baraza, nabo mbaha rya jambo, ntukareke inabi kuganza, dore mwagize nabi, inabi yabamariye iki? Inabi rero nitsindwe n'ineza. Ntahindutse ubu kuko abantu bazajya bareba bati, nibwo bavugaga bati twebwe padiri twabuze akagunda twihishamo, turajya mu barokotse jenoside ngo dore za nyamaswa zigiye kongera kuturya.
twagera mu bahutu bene wacu ngo dore bya bicucu ngo byiyemeje kugendera mu kuri ngo n'abasigaye bose dushirire mu buroko. Nabo berekana agahinda kabo. Nabo berekanaga agahinda. Ati tuke twabuze igihuru cyatumira. Ati ariko bavuga ijambo ryiza ryanshimishije. Bati padiri utubabarire natwe uzaturangire ku cyumweru ubitsabira abakirisitu ngo mutubabarire byiburuze mwongere muturebe nk'abantu. Ababivuze nashatse kurira nyine ni ukuri nzabibabwira ndetse mbivuga mu nanjye nkurikije amarangamutima nti barashize bariya abantu dore ibyo bavuze ni ukuri ngo byibuze mubabarire nabo ubwabo basigaye bibona nk'inyamaswa mubabarire byibuze mubarebe nk'abantu n'icyo babasabye ni ukuri ubwo rero mwebwe muvuga ngo barashaka kubica kandi nabo barashize. Abarokotse nibwo bavuze ati ese burya nabo nuko bameze ngo twigire mwongere muturebe nk'abantu bahise babona ko bari kumva icyaha cyabo nabo bashize. Rero noneho byabaye nk'ibikaruma nyine situation byabaye nk'ibyorohereza abarokotse mu mutima bashiruka ubwoba ntibaba bakibatinya kuko babonye ko nabo bashize ahubwo babonye bari hasi yabo. Noneho rero nibwo navuze ntereka nze noneho nzabahuze dukora umwiherero bombi abarokotse n'abakoze jenoside. Ariko ngira ubwoba njye nagiye nshakisha nagize ubwoba nti none nabahuza ngo ndi kubakoresha umwiherero amarangamutima yazamuka bakaba barwana noneho urumva barwanye noneho urumva yegeye abanyamakuru sinari kubakira mwari guhita bati umwiherero Padiri Ubalidi yakoresheje abantu barwanye bicanye barwaniye mu kirizi. None ubwo navuga nti bapinterega nze nkwereke reka mbitegereje ndebe. Ariko noneho ni ukuri Imana igenda iyobora umuntu. Nibwo natekereje ariko nta mututsi wagiye arokoka cyane cyane hariya mu Kinyaga icyahoze ari Cyangugu Mana nta nkotanyi zari zihari warokotse wese nuko Imana yabigizemo uruhare pe nabo ndi bari batwihugikanye kandi koko jenoside yarakorewe irimbura abantu pe harokotse bake cyane ko ntacyo bikanze barayirangije. none warokotse wese nuko agomba ko afite umuhutu wabigizemo uruhare kubona kandi ntibyari byanoroshye. Nibwo nabandi abarokoye abantu abarokotse n'abakoze jenoside mufite umwiherero ubahuza bose uko ari batatu abarokotse jenoside abakoze jenoside n'ababarokoye kuko ababarokoye bashushanya neza ntabwo bari kurwana hagati ya bombi ntabwo bari kurwana pe. Nibwo navuze nti uyu ntibashaka kurwana kuko najya kugira amarangamutima yatuma azibuka ko hari uwamurokoye hariya muzima. Noneho nibwo nabahamagaraga ubwo abandi bava mu nzira nasomye misa bava mu nzira none ndashaka barokotse n'ababarokoye n'abakoze jenoside ariko abaje mu misa narabacyuriye icyo gihe ridori ubuse dore uko mwaje mungana ni muri ishyano ryose mwuzuye kire ubuse no mukorera neza icyo gihe abantu bari gushira ndabagaye ntabakristo mfite mwarabatijwe gusa nta kindi ubu yo mukora neza abantu bari gushira abahutu bazima b'abakirisitu ndaza kubabona mu ya kabiri bakijije abantu kandi kuko urumva babaye bakeya ariko erega nuko umuntu yigisha abwiza abantu kuri ubwo bari baje mu misa bose bagiye biga yati use twebwe natwe ubu koko iyo mugira uwo murokora ntimwari kuza mu ya kabiri buze mwamariye iki ko mwese mwuzuye ahangaha. Izo misa se mwabavanguraga mute baribwirizaga bakaza nta wari kuzamo urumva mu misa ya mbere harimo abantu bose iya kabiri hari abo mwayitumiyemo nibo bazaga nyine nibo bazaga hatumiye nibo none se niba utararokoye abantu se uraza gukora iki mu ya kabiri misa ni ntagatifu ni umwiherero ntabwo ugiye ko nayo yari misa y'umwiherero we yari misa ijyanye n'umwiherero kuko misa nayisomaga mu masaa 8 nk'uko n'izaba n'izindi zateme rwose nagendaga nzisoma mu masaa 8 twabanje kwiga nuko nashoboye abakirisitu kuko twabaranga tukaganira rwose ariko mu cyubahiro twe twubahanye. Rero noneho baraje abarokotse noneho n'ababarokoye noneho n'abakoze jenoside kuko
ariko bose bifuzaga kureba ukuntu twasubiza ibibazo kuko babonaga ko hari ibibazo. Rega abantu ni beza iyo bafashije. Ugira se ngo ngewe njya mvuga nti ibibazo biri mu bashumba. Paruwasi batafashije abantu badashaka no gufasha abantu izahura mu bibazo. Ariko ubundi abakristo ni beza, nibwo nyabandi intama ni nziza, ikibazo kiri mu bashumba. Bahora bantera amabuye ngo ndavuze ngo abashumba. Iyo mvuze abashumba simba mvuze abasenyeri, mba mvuze abantu responsable. Umuntu responsable umuntu ufite uwayobora n'umushumba. Umubyeyi ni umushumba mu bana, umupadiri mukuru ni umushumba muri paruwasi arimo, umuyobozi wa santrale ni uko nguko dika. Abantu baba responsable bafite abo bafasha, bakoze n'ibyo bagomba gukora, sosiyete yakira. Nuko rero intama zanjye nyine zarazaga rwose kuko umushumba yari ameze neza. Njye numvaga rwose turi kandi baranyubahaga, nanjye nkabubaha, nkabwira nti ntawe ufite ibi bintu byabaye mu Rwanda, ntawe uvuga ngo abifite ibisubizo dushakira hamwe kuko byarenze ihaniro. Byarenze ihaniro rwose, reka dushakira hamwe n'amahano. Ubwo rero baje rero bageze mu kiliziya, bari ibintu byose ni strategy. Nageze nti ngo abarokotse jenoside ni muza hano imbere. Baraza rero maze kuza, ngaho rero umuntu warokoye umuntu wese nawe naza muhagarare iruhande. Najyaga kubona rero nkabona Mututsi umwe hano n'abahutu nk'Icyenda bamukikije. Noneho ntibi ni biki, ikintu cyashimishaga ni ukuntu bose babaga bari guseka. Ari akarokotse kari aho ngaho kari guseka yishimye, ari abarokoye bamurokoye bose bari gusenga ngo aba n'abandokoye padi, nabo ngo nitwe twamurokoye padi, ariko bose bari guseka bishimiye ko bagize neza. Noneho bose n'abakuruka ati nabanje kujya kwa kanaka uyu nguyu, noneho ibintu bikomeye batangiye kumukeka, anjyana hariya, uyu nguyu aramumfasha, baje gusaka barambura ko nari nagiye kwa kanaka, ati niko byagenze, ati nanjye batangiye kunkeka namujyanye hariya, ati nuko twabaye 9 kumufasha kugeza tumugejeje twamukije Rusizi, cyangwa se kugeza jenoside ishize, bagendaga bisha henshi. Noneho nibwo nabazaga abo barokotse, ntese abahutu bose urabona ari babi? Atoya da, aba ni beza baraturukuye. Nuko nakuye ikintu cy'icyemezo cya extremisme mu mitwe y'abatutsi bari barokotse jenoside, kuko babonye ko hari abahutu beza. Noneho nibwo rero nabahindukiranaga abari basigaye, ubwo urumva nabakoze jenoside bonye nibo bari basigaye bicaye. Niko se mwa bantu abasibo ntibari abahutu nkamwe, ariko igihe mwari muri kwica abantu dore bo bari gukiza abantu. Nukuri abari basigaye bararize, byerekana yuko bumvise icyaha cyabo. None ndongera ndabigisha ntukareke nabi kuganza, nabo yiganjije ineza. Noneho kandi kuko abo barokoye abantu bashushanyaga ineza, bari barumvise ivanjiri. Turongera tujya mu matsinda, naho rero havuyemo iyi porogaramu ya Mushaka mwumvise ngo basanze kugira ngo dusubize ibibazo byacu ari ugutanga imbabazi bivuye ku mutima, gusaba imbabazi zivuye ku mutima, kandi tukagirana impuhwe. Ngaho rero nibyo mugiye gukora, simwe mu byemeje, ati nuko nibyo tugiye kurwanaho muri paruwasi yacu. Nuko rero noneho n'abasigaye bose mwatangiranye nka bangahe? Ndumva nk'icyo bari bageze nko kuri 400 dutangira bose muri ayo matsinda 3. Matsinda 3. Urumva bari barokoye abantu n'abishanye, n'abarokotse babaga ari n'abakeya, ariko noneho ababarokoye babaga ari benshi kuko bagendaga babahererekanya. Noneho n'abakoze jenoside urumva bo ari benshi, bose bagera nko mu 400 n'abaciye mu matsinda. Ariko noneho babatanze ishusho ya paruwasi. Ubwo rero hari n'izindi za teme twagendaga twinjiramo mu mateka
ngenda bigisha no tugakora amatsinda wasangaga ikibuga cyuzuye bari mu matsinda ariko bose bashishikaye bose bari gushakisha ibisubizo kandi noneho bagasanga amatsinda yose ibibazo babahaye babaye nk'ababisubiza kimwe ntimubona ndere gukuri ni kumwe ntawuca ku ruhande mwese ntimubona ko mwagiye muhuza ibi rero nibyo tugiye kugenderaho nuko njye nashoboye paruwasi ku buryo n'uwashaka kuza nyuma ashaka kubasubiza inyuma ntibamukundira uyu munsi barakomeye ntibakundira kuko bavuga ati nuko twabyumvise ndumva hari abapadiri bashaka kubinenga ariko bakavuga nyamara uko se twabyumvise na Musenyeri ntiyashobora kuza ngo abisubize inyuma kuko oya ngo nuko baragira ngo tubigenze gute ko ari uko twabyumvise abashaka rero kunyega ibintu babyita ngo ibya ubaredi ndakanyagwa si ibyanjye si ibyanjye njyewe twashakiye hamwe twese yego nyine buryo iyo umuntu aba ari mukuru ubafasha gutekereza narabafashije ariko nibo babyiboneraga uyu munsi dukurikije urwo rugero hari n'andi maparuwasi yagiye abyiga ndetse nafatanyije na komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge bigenda bitera intambwe noneho uyu munsi mubona mutura urwo rugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda turetse n'abakirisitu gatolika n'abo mwafashije urugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge gusaba imbabazi no kuzitanga mva bigeze kure pe bigeze kure numva byari byose abantu abatarabigeraho ni kwa kundi umuntu aba arwana n'umutima ariko ubundi babonye ko ariyo nzira kandi urebye aranjye turi kwerera isi yose turi kwerera imbuto pe abantu bose bazi uko jenoside yakozwe bakaba baza muri iki gihugu wambaye ikirezi ntamenya ko kera ushobora kuvuga ngo hari ibibazo ntazo zihita itagira ibibazo ariko abaza baturutse hanze bakareba iki gihugu ngira ngo nibo batubera abahamya njye mbona bigeze kure kuko urumuri rwo rwarabonetse pe urumuri rwarabonetse turi kugenda tumurikira n'amahanga ngiye nkunze kujya no hanze kubera ubutumwa nkora hirya no hino niyo ndi kwigisha hanze baratangara pe baratangara hari icyo gitabo rwose iki gitekerezo forgiveness makes you free imbabazi zirakubohora gutanga imbabazi no kuzisaba yego ni imbabazi cyaje gite gitabo nyuma y'ibyo byose harimo amateka y'u Rwanda ubwo nasanze ndi kugenda nigisha hirya no hino hanze noneho ngasanga uko ngenda nigisha abantu barashaka ko njya hose ngasanga rero sinzashobora kujya hose ngasanga ibihugu hirya no hino birashaka kuntumira ngo njye kubigisha ariko wakandika igitabo kimwe na filime igitabo cyo kigeraho udashobora kugera ngiye kuzandika igitabo nshyiremo ibitekerezo byanjye kuko nabonye bifasha abantu noneho ni uku igitekerezo cyanjemo ibi bintu nakoze imushaka ibi bintu nabayemo mu buzima bwanjye ibikomere naciyemo ukuntu nabikize ubuhamya ntatanga bwafasha abantu kandi kuko ubu biri kugenda bifasha isi yose abanyamerika nibo bamfashije turacyandika ariko ubu ngubu bamaze kubona ingufu gifite ukuntu kiri kugenda gifasha abantu nk'ubu ngubu hari ingo zatandukanye muri Amerika zimaze gusubirana aho bamaze gusomera iki gitabo abantu batandukanye bari bagize divorce umwe akagenda agiye gushaka undi ati maze kubona ko nibeshye ati nze gusaba imbabazi ndumva nigeze kujya muri Nigeria ngiye kwerekana filime twagiye muri festival yari muri iyo filime nakoze
forgiveness the secret of peace, iyo nashyize no kuri YouTube abantu bose bashaka kuyibona. Yari muri competition, noneho bamaze kwerekana nyivuzeho, umugore w'umunyanigeriya yaje ari kurira ati iyo mboneye iyi filime mbere yo gutandukana n'umugabo tuba twaratandukanye. Nahise mubwira nti mva ntarirarenga humura ugende umushake umusabe imbabazi musarebe uko mwasubirana. Ndumva rero muri Amerika ari ingo nyinshi ziri gusubirana bamaze kumva kubona ubuhamya cyane cyane bw'iki gitabo. Iki gitabo by'umwihariko nubwo harimo inkuru zitandukanye, harimo iz'u Rwanda cyane cyane n'ubuhamya bw'abantu bamwe mu Rwanda bihereye no kuri amateka y'u Rwanda, ariko kirenga gusa jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Kubera iki byagenze bite kugira ngo wumve ko byaba imbabazi muri rusange nubwo byahera ku nkuru y'u Rwanda? Umva kuvuga ngo ntangira byari ibyo kwifashiriza abanyarwanda, ahubwo byaje kuba message yaje kuba universelle, kuko abantu babisoma babona ari iby'u Rwanda koko, ariko bakavuga bati niba abanyarwanda barashoboye kubabarirana ninde utababarira ku cyaha cyari gikomeye nka jenoside. Niba abanyarwanda barashoboye kubabarira, ugasanga umwana w'umukobwa ageze atya, ibyo ni ibintu biri muri icyo gitabo. Ati yitwa Donathan Wimushaka, amaze kubona umupfakazi uri hariya wenyine kandi se yarabigizemo uruhare, akurikije uko nigishaga nanjye maze kubabwira ukuntu kugira ngo mbohoke ku mutima narihiye abana wishe mama amashuri, kuko umugore we yarapfuye, urumva yarapfakaye ari mu buroko, abana bateragira. None menye ko umuhungu bamwirukanye mu ishuri ngo yarari kugenda arira mu nzira, ndabona abantu uwo mwana nimumunzanire, ngiye kuva ubu ngubu ngiye kumurihira. Ariko ubwo urumva nashakaga gukira, kuko niba ubabariye ugomba ugire n'impuhwe, kimwe n'iyo usabye imbabazi ugomba ugire impuhwe. Ubwo noneho uwo mwana yumvise nigisha ukuntu nababariye nkagira impuhwe, uwo mwana nkamurihira amashuri. Uwo mukobwa nawe yaravuze ati oya, nanjye noneho padiri mukuru wacu ibyo yigisha n'ibyo akora, nanjye ngiye kuba kuri uriya mupfakazi Bernadette, niba ari wenyine nuko data yabigizemo uruhare. Uwo Bernadette rero afite umwana warokotse ari umusirikare Alfred aje, urumva yasanze uwo mukobwa imuhira, urumva ntibyahise bimworohera, ariko nyina yaramufashije ati oya Alfred ishyira mu gaciro, aramfasha, umwana ni muzima ni mwiza, ni se wishe nawe uyu mwana ni muzima, nose uragira ngo nanjye nkurikire so, adahari nanjye napfa. Urumva Alfred nawe shyize mu gaciro arareba, kandi uwo mwana urumva ninabigishe bose kujya bagira impuhwe niko arizo zagombaga guhindura ibintu. Ukagenda agira impuhwe Alfred rero, Alfred yaje gusanga uwo mwana atazava muri umuryango wabo, ati ni muzima pe, umwana azava aha ngaha. Mfashe icyemezo, barashyingira ngo babyaranye abana 3 beza, mana yanjye. Ni nacyo kimpoza Nyamasheke barampemukiye, urumva barankomerekeje, ni padiri mukuru wabo, banyicana abantu. Ariko noneho Mushaka yanyomoye ibikomere. Nyamasheke naratsinzwe, ariko Mushaka niho ibikomere byanjye byomokeye, nongera nishimira ko padiri. Naho wende Nyamasheke nahavuye ndogreta nicuza ndi kuki nabaye padiri. Mushaka ndongera nishimira kuba padiri. Iki gitabo kandi kijyana nanone no kwibuka ku nshuro ya 25 ari nabyo turimo. Nyuma y'imyaka 25 u Rwanda ruri gutera imbere mu bintu b'inzego zitandukanye no mu buryo butandukanye. Abakristo, ubukristo ubwo bukoko bugera ku kubabarira, ubuntu uyu munsi ubukristo mu Rwanda nyuma y'ibyago n'ibibazo bikomeye u Rwanda rwari ruvuyemo, abakristo bakiri babandi barahindutse, ubukristo bwateye intambwe koko? Cyo ni ikibazo
kitoroshye kuvugaho kuko ntawe ugenda ngo atahe ku mutima w'umuntu, ariko umuntu agenda areba muri rusange. Ndetse niba tuvuga ko mu Rwanda ari amahoro, sibyo? Buri munyarwanda araryama agasinzira mana, buri muntu yubashye undi, ukase urabona ko byizanye. Nuko harimo abantu bagiye bigisha abandi bakakira. Yego, ntiwavuga ngo n'abasirikare bacunze umutekano n'abapolisi, umutekano uva mu mutima. Kandi urumva abanyamadini twagiye tubigiramo uruhare. Ushaka kureba ikibi gusa arakibona, ariko nushaka kureba icyiza byose amahoro abanziriza mu mutima kugira ngo agerweho. Ntabwo nari abasirikare bayacunga n'abapolisi, amahoro atangirira mu mutima, kandi abanyamadini tubifitemo uruhare. Bifitemo uruhare rwose. Ndumva rero sinakubwira ngo igipimo kimeze gite, ariko irebere muri rusange. Mubona ariko ari hehe hagikeneye imbaraga nyinshi? Ni hehe hakeneye ko abantu bitaho cyane mu kugira ngo koko abo bantu ku mutima wabo no gutanga imbabazi no gusabana imbabazi? Ahantu nibatahatinyuka ugashaka kugumbya ugenda ubembekereza, ntibizakunda, kuko shitani yakongera ikazahakoresha. Shitani ikoresha ikintu cyo kudatanga imbabazi no gusaba imbabazi, irakoresha cyane. Kuko abantu nibatahashyira ingufu, bagumye bashaka kubembekereza ya shitani y'ikinyoma, ujya ntibizakunda. Nibashyira ingufu gutanga imbabazi no gusabana imbabazi, nta buryarya. Yego, turi kugana ku musozo, ariko mu bindi abantu bazi cyane ni isengesho rikiza, n'ubwo nabyo iyo mwigisha mubiheraho muti ikintu cya mbere mutanga imbabazi, musaba imbabazi, ufungura umutima wawe, ubabarire wowe use wumva koko waguhemukiye. Isengesho ni isengesho abantu bazi. Ese bigenda bite? Ntabwo wenda ndibubaze ngo habe iki cyangwa bigenda gute, ariko ni isengesho ryabaje muri te, ni umuhamagaro wagenze ute kugira ngo abantu basobanukirwe, kuko si abantu bose babishobora. Byo byagenze bite? Reka turebe uko byanjemo. Hari muri 87 bitangira kunza mu byo gusabira abarwayi. Hateye macinya, diare sangrante. Macinya yicaga abantu muri paruwasi ya Nyamasheke aho narindi. Ubwo urumva paruwasi ya Nyamasheke n'ahitwa Hanika zibangikanye bugufi ya hopitali Kibogora. Iyo macinya yica abantu, mana yanjye. No urumva cy'icyorezo. Nagomba kujya gutanga amasakaramentu mu bitaro. Noneho ariko mfite ubwoba nti nanjye nshobora kwandura. Navayo nkaza, abaganga barambwiye bati mva wijye ugira ubwoba, ati bose ko twebwe natwe twirirwa tubivurugutamo, ati dore ravabo ngiye nurangiza ko abantu amasakaramentu ujye ukaraba. Noneho ati n'isume n'isabune. Ndibuka ko nakarabaga isume yo sinyikoreho nti ataba yagize uwaje imbere yanjye atakarabye neza, ahubwo nkunjya nk'iya nakungutaga intoki nkagenda, nagera nimuhira imyenda nari nambaye yose nimuyimesesha amazi ashyushye. Ariko mu ijoro nkumva rezoraje mu nda biridurumbanyije, ntiyampaye nka ndafashwe. Ariko ngasanga ni ubwoba, mu gitondo ngasanga ntacyo nabaye, ntibwari ubwoba. Nubwo urumva hajemo ikintu cy'ubwoba, nti abaganga bafite ubwoba iyo bavura, bari kweri ko bashobora kwandura. Kandi kuko yari yishemwe ngira ngo umwinfirmiyeri nawe bari bafashwe iramwica. Noneho abaganga bafite ubwoba, padiri nanjye ujya gutanga amasakaramentu mfite ubwoba, kandi abantu bari gushira pe. Nageze muri sale bari barimo bageze nko kuri 40. Nabaza umuntu nti ngaho mbwira ibyaha byawe, ati inyama ziri gushya,
undi namubaza ati ntibyaha byawe rya peretensiyo, unabaza ngamubwira ibyaha byawe ati turashize, none mbunye mwese mwicuze ku mutima mbaha absolution publique, absolution ya rusange, kuko nabonaga bitari gushoboka kubaha peretensiyo bari kuvuza induru, ariko nanjye mbaha amasakaramentu ndahahamuka, abantu barashize pe, abantu barashize, n'ibintu turabivamo duti, naho hatangiye kuvuka ari ikintu cyo gusabira abantu. Nibwo navuga nti kuva ubu rero misa tuzaturangiza misa tuvuga isengesho ryo gusabira abarwayi. Ni isengesho nize mpabwa amasakaramentu ngo Mana uhora ugahanga byose n'ukiteka bakwemera tutakambira urwe tugira ngo bagire impuhwe, nibamara gukira bazaze gushimira mu kiliziya yawe. Buri sengesho, buri misa twarangizaga misa dusabira dusaba ngo icyo cyorezo gihagarare. Nyuma y'ukwezi rero icyo cyorezo cyarahagaze, ariko zigana nibaze se ni abakristu bagihagaritse kubera amasengesho yabo cyangwa ni abaganga? Ibyo ari byose havutsemo umuhamagaro wo gusabira abarwayi. Navuze nti nubwo iki cyorezo kirangiye, kuva ubu ngubu tugiye kujya dusabira abarwayi. Ndi muri charismatique, hari abantu bagiye basaba ingabire yo gusabira abarwayi. Ubu rero nibaza abantu basabye ingabire yo gusabira abarwayi, nibaze dukora umwero, ni kuko ibi bintu ntibigomba guhagarara. Nuko baje none baza ari abantu 8, nanjye mu wa 9 dutangira kujya dusabira abarwayi buri wa 4, bakaza tukabatega amatwi abafite indwara zikomeye, none ku wundi wa 4 tukabasabira. Nabikoze imyaka 87 kugeza muri 91. Ubwo rero twarabasabiraga bakagenda, nyuma y'ukwezi bamwe bakagaruka bati urabizi twarakize, nari ndwaye umutima muganga yambwiye ko wakize, naribwaga mu nda narakize, abandi ntati nari ingumba none dore ndatwite. Biza bigaragara ko isengesho ryacu Imana iryumva. None ubwo muri 91 mu kwezi kwa 6 nibwo noneho hiyongereyeho ibyo kumenya abakize. Byaje bite rero? Ubwo urumva turi gushimira Imana, turangije misa twaricaye turi gushimira Imana mu mutima, ngiye kubona mbona ukuguru kuza mu kirere nk'inzoka kwihuta. None nshaka no gusubira inyuma, ariko wumva twabaga kuri mu mutima, kurahagarara hehe? Ngiye kubona mbona guhagaze imbere yanjye nk'uko nguko, numva ijwi rimbwiye ngo ku kuguru n'ukw'ibumoso munsi y'amano nyirako hamurya nk'ari ibisebe, ariko nta bisebe birimo, kuba kuragiye. Mbona agahanga kazungurira, numva ijwi rimbwiye ngo umuntu urwaye isereri. Noneho mbona agatuza kari gusimbuka imbere yanjye, nta shati yari iriho, kari agatuza kambaye ubusa. Noneho numva ijwi rimbwiye ngo umuntu urwaye umutima. Noneho mbona akaboko kagenda kagaruka, numva ijwi rimbwira ngo nyiraka akaboko ababara mu nkokora, biragiye. Noneho mbona ikibuno cyuzuyeho amaheri kibiranduka, noneho nk'ibaro. Numva ijwi rimbwiye ngo nyiracyo ntashobora kwicara ku ntebe. Noneho mbona inda y'umugore itwite iraza, yabaye nk'izamuka hano ku bibero byanjye, mbona ari inda y'umugore utwite. Noneho iriho umweko w'intuzi w'icyatsi kibisi. Noneho biranyoye, ari umva ijwi rimbwiye ngo ingumba itwite ibaza n'ibizabyara neza. Noneho numva ijwi rimbwiye ngo umuntu uri aha ngaha uvuga ngo gusenga no kudasenga byose ni kimwe. Ntegereza ko hari ikindi cyaza, mbona ntakije, ahubwo urumva kuko byari ibintu binyadutseho ntamenyereye. Ariko kandi twari turi gusenga, nibwo navuze ntari umuntu waba uri aha ngaha ufite ikirenge cye. Sinahise mbyemeza, narashakishije ndetse hari umuntu waba uri aha ngaha ufite ikirenge cy'ibumoso munsi y'amano, akaba yamurya nk'ari ibisebe ariko nta bisebe bihari. Umugore ati ndi hano, ati naje ntakozaho, ndikandagira wumve. Abanza kugira ubwoba, ariko ati yampaye
ati ndakiza, ati naje ndakozaho. Ndetse hari umuntu waba ufite isereri bya bindi byose ugenda mbivuga mvuga bati ngewe sinjya ngenda ndeba imbere, ngenda mpiga muzunga kubera isereri. Ese umutima arabyemeza w'inkokora ati yampaye ati ndanjye ndakiza bose ndababona. Noneho ubwo uwa nyuma wanshimishije ni wa wundi bavuga ngo gusenga no kudasenga byose ni kimwe. Ubwo no gukira ku mutima. Ese kuki buri kuvuga gutyo? Ati ngewe mfite umwana muganga yavuze ko azaca akaguru kubera igisebe kiriho. Ati noneho ati mwaratubwiye ngo umwana akira mu kwemera ko ababyeyi ngo umugabo wanjye azaza. Ati nkoze ku mugabo arantarutsa ngo ntaho ngiye, ngo umupadiri ushinyagura ngo umwana n'uwanjye bazagace, ngo none ngiye no mu masengesho. Ati noneho ubwo abandi basengaga njye navuga ngo gusenga no kudasenga byose ni kimwe, kuko ubwo umugabo wanjye yanze kuza umwana wanjye ntashobora gukira. Noneho ntacyo genda utegereze urebe. Aragenda nyuma y'iminsi 3 cya gisebe cyose cyari cyumye, akaguru ntibabaye bakigaca. Rero nibwo twahise tuba tuti ingabire nshya ije mu isengesho ryacu. Nuko rero uko dusenze nkabona ibintu, noneho bigeraho njya kubwira musenyeri Tadeyo, niwe wari musenyeri wanjye, ko byanteye ubwoba ibintu bye. Uko twasengaga nabonaga ibintu kandi navuga nkabona bibaye byo. Naho musenyeri nibwo yavugaga ati ntumuzongeye gusenyera muri ako gashapere, bijyana ahagaragara turebe. Nuko noneho nibwo nabijyanaga mu kiliziya, abantu baza no ku bwinshi kuko bari bamaze guhana amakuru byakwira. Kiliziya yari yuzuye, tugeza kiza abantu benshi, biba birasandaye. Rero nuko byaje n'uyu munsi kandi biracyagenda kwa kundi igihe dusenze imbona ibintu niyo nabo bose baraza baba bahari n'abadahari baba basabiwe, aho bagenda basanga aho bari en principe baba bahari. Hari abanga kuza kubera kugenda neza ko bashidikanyije cyangwa se bagize n'isoni, ariko ubundi baba bahari ko hari n'abaza nyuma mu yandi masengesho ngiye bati ngiye nagize ku isengesho ry'ibunaka batari yatanze ubuhamya. Ubwo rero byabaye uburyo bushya bwo gutambutsa ivanjiri n'ukuri, kuko n'abashidikanya bose batazi Yezu bahita babona ko ari muzima kandi yumva amasengesho yacu. Turi kuganira rero ku musozo, ariko twibanze cyane ku gusaba no gutanga imbabazi. Ngira ngo ari nabyo wenda natubwiraho ijambo tugana ku musozo. Hari iki gitabo, ntekereza ko hari n'ibindi ahari muteganya kwandika nyuma y'iki ngiki, ariko n'urugendo rwo gusaba ndetse no gutanga imbabazi no gukira ibikomere ku Banyarwanda nyuma y'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Urifuza iki rero? Tugana ku musozo, uru rugendo ruracyakomeza. Ni urugendo rurerure. Abanyarwanda yego hari aho tugeze, ariko hari imitima ikinangiye nk'uko mwabivuze, hari imfunguzo hari inzugi zitarafungurwa. Ubu nibwo bigiye kujya byakwihuta, kuko ubu Kiliziya noneho yabyinjiyemo, kuko mbere nabanje kubikora babyita ibya ubaridi. None ubu ngubu rero ndumva Musenyeri Rushoveki mushya, Musenyeri Kambanda Antoine, nagiye muri paruwasi ya Kibungo, paruwasi katedrali ya Kibungo, urumva yari musenyeri. Noneho mfasha abakristo muri iyo paruwasi. Musenyeri ari bugufi, yagendaga amenya uko byagenze, kandi umunsi wo kugarukira Imana kwabo Musenyeri niwe wasomye misa, yiyumviye ubuhamya kuntu abantu basabanye imbabazi, bagahana imbabazi pe. Ni ibintu byakoreye kuri stade Kibungo. Noneho nawe kuko ashinzwe justice pe, komisiyo y'ubutabera n'amahoro muri Kiliziya Gatolika, yansabye gukora samari incamake y'ubu butumwa nakoze uko bukorwa Mushaka. Noneho ambwira ko agiye kuzabishyira muri konferanse, abasenyeri bakabyigaho, bikareba ukuntu bireka kuba ibintu bya ubaridi by'Mushaka. Urumva rero
niba kiliziya ibyinjiyemo abapadiri ntabareberaga dore ko harimo abantu biteka amfete harimo abantu mu bapadiri harimo abapadiri b'amoko atatu. Hari abapadiri karisimatike. Padiri karisimatike ni umuntu ubura aho ngaho wumva hari ikintu kimurimo ayoboye na Roho Mutagatifu utagira ubwoba gakupita ibintu aho ngaho nyine aba ari umukarisimatike. Ni umuntu uri viziyoneri ureba kure. Noneho abo rero bakunze kuba bakeya bagatera n'ibibazo. Mbese se ko ntajya ntera ibibazo ndabitera ndi muri abo ngabo ko njye ndi umukarisimatike kuva ndi umupadiri ndi umusore ndi muri karisimatike. Hari ibintu uri umukarisimatike biba biri kukurya ukumva utakihangana ukabikubita aho ngaho bikaguteranya ariko ugasanga amaherezo bigize icyo bigeraho. Ndumva nk'ubu se ntabikora byari kugenda gute iyo ntagifata initiative yo gufasha abantu. Ubwo rero abari abapadiri karisimatike bakunze kuba bakeya ariko bagafasha abantu. Hakaba n'abandi pragmatike. Pragmatike rero ni abareba icyo musenyeri ashaka. Abo rero ni benshi cyane. Amategeko gusa bakareba ntibanamufasha cyane, bareba ngo umusenyeri arashaka iki, ngo yavuze iki, kandi nabo bakeneye gufashwa. Aba bakarisimatike iyo twakubise ibintu aho ngaho abantu bica bagatekereza noneho. Ubwo rero hakaba n'abandi negatifu rero banasenye. Nabo ngabo bose tuba tubafite. Turazi karisimatike, pragmatike na negatifu barahari. Noneho rero ubwo byari byose nashimye nabo pragmatike bareba ngo icyo musenyeri ashaka. None abasenyeri baza bavuze bati dore urugendo rurakorwa rutya. Ubwo noneho bagiye kubyinjiramo bose. Abenshi bari pragmatike so bakaba ari babi ariko n'abantu babara aho ngo bategereje ngo musenyeri aravuga iki. Ahubwo abasenyeri bagiye kuvuga kandi bati bagiye kubiha umugisha ngo ndakeka bizihuta mu maparuwasi yose bafasha, kuko iteka paruwasi zose ngiyemo usanga abantu bari baboshye pe. Kandi ntabwo bisaba gusaba abandi bo muri Kiliziya Gatolika, ngira ngo abo mufasha nabo wafashije mushaka nabo muri Kiliziya Gatolika gusa. Oya bya byose reka ngo urugero rwiza rugiye kugufasha. Twarahangaha muri Saint Paul mu gitondo turi gufungura, noneho abapadiri barambaza ateka ibyo bintu by'umushaka kuko tutekereze padiri tukubonye uburyo bwo turi kumwe. Abapadiri turaganira, noneho iruhande rwanjye hari umugabo wambaye amakoti w'umusirimu pe, aratwumva we ntiyari padiri. Noneho yumva ukuntu ndi gufasha abapadiri nyine uko mushaka tubigenza. Noneho uwo mugabo ati padiri reka nanjye ngufashe ndiwe mushaka abapadiri tubasobanurire. Aramfasha arabisobanura nti none ntibona umukristo w'umushaka ukabisobanura. Noneho ariko ngira amatsiko uyu mugabo ko ntamuzi kandi abantu ndari umusirimu, abantu b'abasirimu ujijutse wabisobanuye neza. Ariko se mugabo ko ntakumenye mushaka ati ntiwashoboraga kumenya. Ati ngewe ndi diregiteri w'ikigo cy'abaporo cy'amashuri cy'abaporo. Twaje mu nama hano i Kigali rero na minisitiri ati ntiwashoboraga kumenya rero kuko ntuntegeka. Ntazi ko abisobanuye neza. Ati mvari none se abagatolika si bakuru bacu, bamwe se ntibarusi barumuna bacu mwavaga mu mwiherero burya bakaza tukaganira. Ntiyampaye nka ati nta kuntu ati rwose natwe abaporo nuko tubyemera kandi mwagiye mudufasha mutabizi. Ati burya warabigishaga bakaza baje ku mugoroba ngo dore ibyo twiriwemo twaganira tugasanga natwe ari byo. Uwo muporo ni wavuze ngo mana ngo padiri nguze ukuntu twishimira kwitwa bimushaka kandi si umugatolika. Urumva iyo ibyo twakoze byarenze idini, byafashije sosiyete yose. Abantu b'imushaka bose batekereza gutyo kuko baba babana ubuzima bwa buri munsi. Turabashimiye rero cyane, murakoze. Ikiganiro duhaye gifasha abanyarwanda.
murakoze cyane. tuzajya tubisabira. Yego. Murakoze namwe. I must once more go back into my country. I lost the battle, but I will win the war. One day, people will love each other. I am fighting for that. Forgiveness makes you free ni igitabo cya Padiri Ubald Rugirangoga ushobora gusoma ukamenya byinshi kuri gahunda yo gusaba ndetse no gutanga imbabazi nka kimwe mu bintu bishobora kugukiza bigatuma ukira ibikomere. Mwakoze rero gukurikira ikiganiro twaganiriye na Padiri Ubald Rugirangoga. Ni mu kiganiro The Interview, mukomeze kugira ibihe byiza.